Amamta ati ka hambirwe, ntukajya umpamagara. Ntabwo ari cyo gitutsi wantutse, watutse mu kintu. Nkurusha se gutukana ubundi? Fu nawe. Eh? Wanshinze umugore we. Ngo iki? Wanshinze umugore. Ese shinze umugabo we bagita ngo iki? Utangiye kujya uncira se? Ahubwo niwo unciriye. Utangiye kujya uncira, urumva wabyibushye wahagaze. Nahagaze gute se? Umusazi atinya nyina. Uri nyina w'abasazi se? Uri nyina Arakura. w'abasazi. Muyengurame utazibeshya. Umusazi atinya nyina. Warambitse, uzongere umbike noneho. Nupfa nzakubika rero se, nzareka kukubika. Hari igihe nanjye nzakubika. Uzabike nubundi. Ego ko nijoro hari umuntu, ni uwuhe musorera wambwiye ngo yari azi ko napfuye? Ariko yabimbwiye biturutse ngo yaje iwanjye, ngo baramubwira ngo Sodoma biciyemo indaya. Iyo ndasi mu maroge bajya gucumbika, ahubwo barabivuze ngira ngo niwe bishe banise. Kayicwa na ntuza na korona. Ariko aba bantu rata barahomba, aragenda agakodesha lodge y'ibihumbi 5, 6, 6. Ku munsi? Nyine ijoro kugira ngo akorere.